Reka nguhe ikaze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza, wowe udahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi. Nshuti mukundwa rero, nyemerera turebere hamwe izi breaking news. Ni amakuru atugezeho muri kano kanya. Ni umukobwa waje kuba yahinduka inzoka, dore ko ari ibintu byateye abantu ubwoba. Ni abakobwa babiri bavukana baje guhinduka inzoka, aho bahindukiye inzoka mu muhanda rwagati, bikaba byateye abantu benshi ubwoba, dore ko abenshi bagiye babibona byabateye ubwoba bakirukanka bagashwira imishwaro. Ni ibintu rero byakomeje kugenda bigarukaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ushobora kuba wibajije uti: "Se ni iki cyatumye bano bakobwa bahinduka inzoka uko bavukana ari babiri?" Tugiye kubirambira hamwe muri iyi nkuru kugira ngo uze kuba wasobanukirwa icyateye bano bakobwa kuba bahinduka inzoka. Niba urwa mbere ubanye natwe rero, nta kindi gusaba, turagusaba gukora subscribe kugira ngo inkuru zacu ujye uzibona gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byoroshye cyane. Reba munsi ya video yawe, urabona ahantu handitse subscribe mu ibara ry'umukara, ubundi uhakande. Ntiwibagirwe gukanda ukazogera kugira ngo inkuru zacu ujye uzibona gatanu kuri gatanu. Ni byoroshye cyane, bikore kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Ni amakuru yakomeje gutera abantu benshi ubwoba, dore ko ababibonye bakwiye imishwaro bakirukanka mu muhanda rwagati. Abakobwa babiri bavukana baje kuba bahinduka inzoka. Icyateye bano bakobwa rero guhinduka inzoka kikaba ari ikintu gikomeye cyane, dore ko ngo bano bakobwa amakuru ari kugenda agarukwaho ni uko ngo baje kuba bahemuka, aho batwaye umuntu amafaranga agera kuri miliyoni 2. Uyu muntu rero akaba yaje kuba byaramubabaje, aho yafashe umwanzuro wo kuba yabangaza akabahindura inzoka mu muhanda rwagati, dore ko benshi baje kuba babibona byaje kuba byabatera ubwoba. Bano bakobwa rero ngo bari bagiye guhaha, aho ngo bari bagiye guhaha mu isoko hano mu mujyi wa Kigali, birangira aho bari bageze mu muhanda bose bahise bahinduka inzoka. Abamotari ndetse n'inzego z'umutekano zirahagera. Abamotari bari aho hafi nabo ngo bahise bahurura baza kureba ibyabaye, dore ko aya makuru akomeje kugenda agarukaho. Bano bakobwa rero baje kuba bata umutwe, kuko igice cyo hasi bari bahindutse inzoka ariko hejuru ari abantu bigaragara ko ari bazima, aho nabo ubwabo barize mu muhanda bikabayobera. Rero icyaje kuba cyakurikiraho, bano bakobwa bakimara guhinduka inzoka haje kuba hagera ubuyobozi, birangira n'uyu muntu waje kuba yabahindura inzoka nawe ubwe ahageze, avuga ikibazo cye nuko byagenze, amafaranga bamutwaye uko yanganaga. Birangira bano bakobwa baje kwemera ko bayamutwaye bazayamwishyura, ariko akabasubiza uko bari basanzwe bameze, ntibakomeze kuba inzoka nk'uko yari yabigenjeje. Rero bano bakobwa bakimara kwemera ko bazasubiza aya mafaranga ay'uyu muntu bari baratwaye, ubuyobozi bukaba bwahise bwanzura ko bagomba kwandikanwa, bakagirana inyandiko ko bagomba kuba basubiza aya mafaranga y'uyu umuntu batwaye, bitewe n'ubu buhemu bari barakoze, bakaba bakubye kabiri ano mafaranga bari baratwaye, bitewe n'uko uyu muntu ngo yari yaragiye gushaka n'imiti yo kugira ngo abe yaba akoza isoni mu muhanda. Ubu rero ngo n'amafaranga uyu mugabo yishyuye kuri iyi miti yari yaragiye kugura mu bapfumu nayo ngo bakaba bagomba kuba bayatanga, ariyo mpamvu ibi byose byahise byikuba akabiri, amafaranga akikuba akabiri. Niba ari ubwa mbere rero banyine rero, kora subscribe kugira inkuru zacu ujye uzibona gatanu kuri gatanu, ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu. Urugero cyane, munsi ya video yawe urabona ahantu handitse subscribe mu ibara ry'umukara, ubundi uhakande. Ntiwibagirwe no gukanda ukazogera kugira ngo inkuru zacu ujye uzibona gatanu kuri gatanu. Bano bakobwa rero bakimara guhindurwa inzoka, ibintu byakomeje kugenda biba bibi, dore ko abantu benshi bakomeje kugenda baza bashungera, bareba uburyo bano bakobwa bari bari gutakamba barira cyane, batumva icyatumye baza kuba bahindurwa inzoka. Ariko uyu muntu akimara kuhagera nawe nibwo yahise ababwira ikibazo gihari, bahita bamenya ko ari we waje kuba yabakorera ibi bintu bitari byiza byo kuba yabahinduye inzoka, aho rero bahise bumvikana ko bagomba kuzamusubiza amafaranga ye. Murabimwumva rero, abantu umuhemuka, guhemuka si byiza. Bano bakobwa byaje kuba byabaho rero ni ibingibi. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe, nta kindi tugusaba, turagusaba gukora subscribe kugira ngo inkuru zacu ujye uzibona gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byoroshye cyane. Reba munsi ya video yawe, urabona ahantu handitse subscribe mu ibara ry'umukara, ubundi uhakande. Ntiwibagirwe no gukanda ukazogera kugira inkuru zacu ujye uzibona gatanu kuri gatanu, ubundi tujye tubana umunsi ku munsi. Kora share amakuru yasangiza inshuti n'abavandimwe. Ntiwibagirwe gukora like, umanuka hasi no muri comment wasiga igitekerezo cyawe. Wakoze kuba natwe rero, ciao ciao, amakuru nakagaruka.